Mumeze mute rero, inshuti za Sunjira? Mwicare mbasharinga ino nkuru y'umukobwa wanyandikiye akama story yiwe. Uwo mukobwa ubu ngubu aba hanze, ariko mu gihugu ntitubashe kuvuga bitewe n'uko ariho yahuriyeyo n'ikibazo. Uyu mukobwa yabaga mu Rwanda, arangije ajya kuri Tinder, ahuriraho n'umuzungu. Ngo ari umuzungu mutoya mwiza cyane, mbese ba batipe ubona bakoze baba kabisa, w'umuzungu mwiza. Uyu musore ngo, ariko ikintu cyari gitangaje ni uko bakimara gukundana yamuhamagaye kuri video call, akamubwira ati: "Genda ahantu ugura agatest wipime turi kuvugana mbireba, ndaguha amafaranga 1000." Umukobwa arabikora kuko ntacyo yishinzaga. Umutipe koko ayo mafaranga arayamwoherereza. Haciyemo ngo ibyumweru 3, ahita amubwira ati: "Ndi kugushakira ibyangombwa, uzaze undebe, unsuhuze, tunamenyane." Umukobwa urumva nyine natwe we bikubaye wahita uvuga ati: "Ngize amahirwe, ndashubije." Bamushakira ibyangombwa, aragenda. Ageze ku kibuga cy'indege, nk'uko yavuye mu Rwanda yabisezeranye n'umusore, ntabwo yigeze ahasanga umusore yaje kumwakira. Yumva biramucanze. Haza imodoka ati: "Ngwino wicaremo tugushyire runaka." Baragenda, hageze abona bamujyanye ahantu mu ivuriro riri ahantu mu cyaro, ahantu ubona ko nta n'inzu ishobora kuba iba hafi aho. Bahageze baramupima, ariko bakavuga ngo akumva nyine baravuga ikirimi atumva. Noneho umuganga umwe ari nawe yagijeho amahirwe yo kurokorwa, umukobwa umwe yagize umutima muko nyine yarabibonye, abona ko nyine yagambaniwe, ngo atangira kurira avuga utuntu. Uyu mukobwa yari umufille-mère, ariko atarigeze abibwira uwo musore. Atangira kurira avuga ati: "Umwana wanjye iki ni iki?" Uwo mukobwa yaje guca inyuma ya ba bantu, amusigira agafunguzo, aramubwira ati: "Baraza kugukingirana mu cyumba iki n'iki, nibamara kugukingirana uze gusohoka uca aha n'aha n'aha, wigendere." Ubu nyine watubura hano, bajya bahazana abana b'abakobwa bavuye muri Afurika, tukaba twabagirira nabi nyine, tukaba twabakuramo imibiri yabo. Hari abo bakuramo impyiko imwe akaba yagenda, hari n'uwo bakuramo umutima cyangwa icyo uruva ku mutima ntabwo waba ukiriho. Noneho rero uyu mukobwa abamugiriye neza, aragenda, ariko yambwiye ko yagenze urugendo rw'iminsi 3 kugira ngo agere ahantu hari abantu. Ikindi kandi baragumye baramuhiga, bagashyiraho amamodoka akamuhiga no mu bishanga no mu biki. Mbese yambwiraga ati: "Byari bimeze nk'aho ari movie nagiye gukina." So rero yambwiye ngo abakobwa mujye mwitonda, mujye muri kudatinga kuri online. Yabibabwiye nanjye abimbwira, kuko arambwira ati: "Byaba byiza uwo muchéri wawe ubanje akaza akakorera muri Afurika, mwajya no kugenda ukagira serivisi umusaba ku buryo mujyana muri ambasade, ukamakinga sure ko uwo muntu ari we wa nyawe." Rero nuko yaje kugenda, bari baramutwaye ibintu byose, amafaranga, telefone. Aza kugenda baririza, aza kujya muri ambasade, baramufasha, bamugarura mu Rwanda. Gusa yaje kubona amahirwe nyine yigira hanze. Arambwira ati: "Ubu nashatse umuzungu, ariko ntago nyine uburyo namushakagamo aribwo twawe. Naraje inaha ndakora, nza kugira amahirwe mpura nawe, ndashyingirwa, ariko nibyo byambayeho." Jya kuri YouTube yanjye rero ukore subscribe. Murakoze kumva ino nkuru. Nanjye nayibonye gutyo, mbona nyine ampamagaye turavugana, ariko ngira inama, ambwira ati: "Ufite chéri w'umuzungu kandi sinzi niba muziranye cyangwa mutaziranye, rero ujye witonda kubera ko bose siko ari shyashya." Nanjye ndabizi ko atari shyashya. Murakoze cyane, guys.